Yansuye, nta kintu atanzaniye. Yazanye isambaza. Umuntu ushaka kurya isambaza ubwo arayoboka. Mabukwe, umeze ute? Nzanira amazi sha, nzanira amazi aha ngaha unkarabye. Ari urugero. Do. Urugero. Ariko uvuga ngo utu ngutu ni maonesho, turi dukeya, yazanye nyinshi. Mariya, nkarabye sha. Njye ntabwo nshaka ibiryo. Serious? Utabishaka, Imana ishimwe. Seri, ntabwo ubishaka, gira hepfo rero ngo ngiye nirire niganirira amaboko. Empeho. Oya, uva mu gihe. Bigezayo ibintu. Ibi wenda haje nawe yarabara bari abashuti banjye baraje babiri iki, nta nubwo ugenda amase bose. Maboko, ubu ntabwo wemerewe kurya ku kirazira, ntabwo kurya turi kumwe. Oya. Ibijisho ubundi biba ni iby'iki se? Mama, bahora umbwira ibintu by'imico bavuga ni ibiki? Bibaho ariko. Umuco ya kera ibaho. Ku buryo utarya ukaba utanarara. Na nyirabukurara ku mukwe. Haba iki? Cyakora nyine none naje kuronda umukwe. Ariko ubutaha nazarara. Ibyo biba byemewe? Biba byemewe. Kushimira iki? Urimo uragushima. Ndiri gushima. Maze bahora umbwira ugizwe tujya mu kuwa mbere ugize wemewe. Hari n'abandi. Abahe? Uwa gatatu. Umusore azi n'iwanyu? Ntazi. Azi n'inzira imucyurara. Azahamenya, ahubwo uzamufashe ahamenye. Nzamufate gute? Ni uko kimwe njye kukwereka kwa mazi. Murapfa mwagapamwe. Mwabiteye kamera muri we. Nawe iryo jambo ngo barabishimuza ukajya kumenya kurikoresha. Urarakaye kuri kamera. Ntabwo iryo jambo ari ryiza ariko. Warakaye, yihorere mbwirire. Ndetse mwibumbura ibiryo naba narasaze maboko akoze ryambaye, ntabwo nakwivumbura ibiryo. Ni uko ubikunda se cyangwa ni uko? Barabyivumburiye, Byari. barimo umunyu mwinshi. Ejo bundi yatetse ibiryo hano ashyiramo umunyu nk'ibiro 2. Wabiguze se ibiro 2 byo? Wari wamucitse. None ubwo numva ntabwo byumva. Nabwo atongera bivugurura rero, arongera abivuguruza iki, ashyiramo amazi akabita n'ubundi wa munyu ugumamo. Ariko wize gusebanya. Umunyu wagiye mu biryo nubwo washyiramo iki ntabwo uvamo. Se babura umbwire ibyo bashatse mama yanjye inkangu. Irihe? Ko nayiriye. Warayiriye. Muzangira indi. Yigize. Uzayigwa. Yigize. Sake. Yigize. Yo kujya inkangu. Ni kujya. Kandi warayiriye. Wowe nimba warayiriye ari igukwangura iyo kuzagura yo ntabwo. Uzayirya. Ujya nayo ngo urageze ibyaha. Uyu nguyu. Birasakuza. Ariko wumva isakuza, indi izaza idasakuza, izaza icecetse. Nayimenyeye umuti. Ubwo ntabwo igisakuza. Ntabwo izasakuza iyo tuzagura. Cyane. Çocuklar paylaşmaya bayılır ve bağırsaklar çeşit çeşit bakterilere Kanaka tukabikira kamananga ubusarabaza. Kubera. Yaramubwiye ngo araza araza. Muhogo. Baryita ijosi sha. Ubu ntibakorose gukoramo. Reka reka. Iri tunero bwira abantu b'inyamasheke iwanyu. Basuhuza. Ese ndasuhuza mama, ndasuhuza umugabo wacu, ndasuhuza. Bose bamamaza isoni nanjye. Abagukurikirana. Yego. Ndasuhuza mama Jackson. Ntabwo ari ngombwa bavuge mu mazina. Jeannette. Ntabwo ari ngombwa. Uri mu biki? Yesuwe, umva nk'ahantu inkuru se mu Nari ko ari ku mugoroba. imbere. Mujye kurwana mama. Ntabwo ari ubwo wiyumviye. Umva. Uragenda. Uri he? Eh, Bandushemo abantu bagufasha mu bukwe bwawe. Yo, ni benshi. Ndasuhuza mama Jackson, ndashima mama Jackson, nkashima Feredina, nkashima Badege, nkashima Wagira ngo twaraye. Ngashima militari, ngashima Abakunzi ba bake sha gusa gusa. Nabonye. Ngashima Filimoni, ngashima mama Teta, ngashima Wizeye. Uwizeye, ngashima Ah, we. Uwimana, ngashima umusaza bita Zakariya, mwongera gushima. Zakariya ninde? Umupagasi. Yakwikorereye. Cyane bikomeye. Mwongera ngashima Papa wa Fredi. Papa Desire. Kayonga se. Yego, na mama Desire. Mwongera gushima mama Nowa, ariwe nyirasenge w'uyu mukobwa. Mwongera gushima na nyirasenge wundi uwitwa Mariyamu, nkashima na Bitunguranye Mariseli, nkashima na Manuel. Ariko wa ni benshi. Ni benshi cyane. Noneho nkashima na n'umugabo wanjye twari turi kumwe, Sipiriyani, niyo yaremye Sipiriyani. Ntabwo. Ariko rero w'ikiraka. Ntubigiraga se twaramuhembye. Mwongera gushima undi mubyeyi wambaye hafi cyane bikomeye cyane. Ninde asoma? Eh? Uretse mwumve ninde? Umwumve. Mwumve. Ngo ngarakamwumve yewe ngo. Ntegereje ko mwumva wo. Nose mama we ntareka kumushima? Mama Atari wanjye yigo na papa wanjye Munyabaramusiyeri ndamushima. Papa Yaranyweye. aratahari. Muraje. Oya. Yari arwaye. Haje mama we, ariko tujye papa we yari ahari. Mwongera nkashima Eliyasi n'umugabo wacu witwa Piyeri. Piyeri. Pierre. Piyeri wo kwa Rutazamuzi. Umwe mwazanye. Ngashima Umusaza wawe. ngashima na Matiyasi. Ngongera ngashima mukuru wanjye witwa Savera. Abyeyi. Mukantabana. Barayimwibye disi. Barayimwibye. Ariko mana. Ngongera gushima Kira. Farazi na Nishima n'abandi nibagiwe, nabo ndabashima. Imana ibaho. Imana ibahe umugisha n'amahoro. Namwibagiwe, Imana imuhe umugisha, yaramfashije, na Jean Dodi. None ko umugabo wa mbere utamuvuze? Nta kintu umuntu utaraje mu bukwe bw'abana ndamushima gute? Umuntu utaraje mu bukwe bw'abana ndamushima gute? Ndashima ababugezemo. Urambahuje wakwemera? Ese. Nimbahuje n'uwahoze ari umugabo wawe. Ntawe nshaka. Nasa waduhuza ukamuterura, wamuza kandi ari hano i Kigali. Cyane. Uzaduhuze, ariko ntabwo mukeneye. Ariko bune nk'iyo ufite umugabo nka kuriya, ugakoresha nko ukamutumira ntaze ngo bamwambike ingofero, umwana ari uwe, buriya biterwa n'iki? Bituruka kuki? Simbizi. Hmm? Wenda hari igihe aba arwaye. Arwaye ate? Sobanura uburwayi bw'aba afite abo. Nyine mbere no kubaho habaho kurwara, sibyo? Hakabaho n'ibiti, hakabaho n'ibindi bintu runaka. Buriya we yarwaye iki cyatuma, agira gute atitabira, ubukwe bw'umwana we? Buriya biba byatewe n'iki? Ntubarire da. Hmm? Agiye kuri Kanombe. Agiye? Kuri Kanombe. Cyangwa se agiye kuruka? Nonese ukumva ari mu Si we usetse cyane se? Buriya ndaza nabi. Andaza nabi cyane kabisa. Peki çıkan pürüzler için ne yapıyorsun? Pürüzlerimi kadrajın Andaza nabi pe. Asa ubu Mukamananga aracyaje? Araza. Kandi sha yasambanaga inyama kabasha n'inyama byagenze bite? Azi yasambanye inyama. Ariko she ubaye iki? Bigenze bite? Hmm? Ifoto njya kunywa? Hmm? Cyangwa ushyiramo amazi, tunywe isukari nyinshi. Gashyiremo. Gashyiremo. Mari, uri hano muhere karata. Se Marine ntabwo zijya Genda wunamye, genda wunamye, gera muri firigo ndazana amazi arimo nkwereka. Wese kugira ngo dore amazi ayo. Nayo ntigaragara. Ngenda ugende wunamye rata. Akambaga. Mbese urashaka ko yivanga na mabukwe? Sinakujya kwiga. Ngo Marine zanyu zaramenetse pe. Gusa ko abana bose bagiye ku ishuri, wabura nabo bo wifashiriza. Se mwabigira mute ibi ngibi? Mbwira abana babanye abashikirwe ko byaba ibyo biba bihari. Ntabwo babibona. Barabibona da, birasa navuze si ibyo ahubwo. Uzi ko nshaka ko muhuza na Piyeri? Iyo ari baje. Umugabo we wa mbere. Reka, ntabwo mucyaza. Yaza. Ngo ashaka ko muzana we. Ntabwo ari Ahubwo we wanjye. muzareke tujye kumusura, tuzajye kumusura. Waraye. Reka reka, genda. Ese Tahe. mwagera akarata. We ntabwo byakunda. Arari. Aha. Ni hehe se? Kuno kubana n'icyo turamusangayo. Aba he se? Aba ari kwa pasiteri wahamusanga. Akora iki? Aba yicaye ahantu barimo baraguza byeri. Nyine. Nawe kwa pasiteri? Ndasubiza muri firigo shana. Mujya mujyayo se? Rekera mureke nyine. Niyo njya njyayo kumureba. Nanjye nagiyeyo. Ah, Njyanayo. ah, jya kwakura. Shiri ujye kubishyira muri firigo. Kugira ngo bibanze bihure, uravuze ko ukora tubitereka muri firigo. Ah, icyo kiraka nahoze. Ntacyo. Icyo kirakoze. Kirakoze. Kiriya cyo ku nyama. Mwana je. Maciye ku ruhande ni ukagiye inyuma. Oya, cyangwa urakunda urabona yaca hehe? Ngoya nkwereke wari umufungura kuri telefone irimo. Kora telefone, ngura telefone irimo hano. Ubundi barabani. Telefone Ese irimo. Nayirimo. Iri aho ngaho irimo. Yimere. Mubwiye Marine ko ariyo niyo yubaha. Mugiye kuza muri Niyo yubaha. Oya, ni ukuvuga ngo niwe mukuru warimo. Niwe ubayobora cyane, kandi niwe ufite imyaka mike. Ahubwo ugaza ubwenge. Mabukwe ndahaza na sinjya kwicwa n'akazahoraho. Ni ukuri. Mari, ngatambuka, utambuka utari ushaka umurekere uri mu biki. Hari umuntu wicara aho ngaho hariya nakora se ukaraba ko mama usa nabi. Maboko ubu yarapfuye. Yarapfuye so yaba ari mu bihe. Nanjye nyine wumbariza aba ari mu biki. Ibiryo nimba wumva bikurangamiye nuko ntibifungure. Gereza bibanza bivemo umwuka wayo. Si ibyo se, mwasutarageze mwakwicaye mukengana n'akameza mukirira ko nta myaka 100, sibyo? Uri muraryica ko nawe mureba imbese nawe ugira hino biri ibya kamananga. Hı? Turkuaz kapaklarda hediyeler var. 5000 lira değerinde param kart. Esamo Opti Pro 3'te. Her duruma uygun bir hediyeye mi ihtiyacınız var? Wahaza ariko uracyari guturuka kure. Hari uburyo uhabwa inyama se? Mbese rero. Nafashe. Ubwo se. Alo. Yego. Ni sawa. Uzahamagara mama wawe ayohereze. Namupfira. Mama ari i Kigali. Iyi. Eh? Aba umuretse. Ifitwe no kwa mama wawe. Iyi. Bamuhamagara akayishyira ku modoka. Ni uruhe? Urabimara namupfira ba Marina ntizi. Zirahaba ariko se twebwe twaziye ibintu bingana n'ibyo baha. Kubera Baraza nyine bakarya bakarya. Ry'ikigo yavuyeho se? Ariko mu gitondo baraza bakanywa ibikoma. Bagashyushya ibyaraye bakarya. Bagakomeza waba uhishije. Ntabwo uzahamagara nyina we bagukurikirane. Uzamwishyura umubyizi ajye kugira kukireba kwa deregiteri. Igiki? Ko umwana yimutse. Bazakibaza se ni ukujya kwa Sawa. Abana mwazabicisha n'ibiryo amaseke bayarwara. Ama Iseke. Iseke ni iki? Ikintu umuntu akora ku ntoki. Akada. Ku kaguru. Akarwara amaseke ye kugaduka ku biryo bariye kangaho. Nko mu kanya barongera. Mujye mubaha n'iminywere rero, munywe amazi. Mujye muyanywa. N'ububido. Mujye muyanywa kuko ibi biryo byazabica mwa bana. Nabo nta handi bakiki. Bahise bahabonye. Mujye mwigumira aha sha, sibyo? Kandi nibimuka muzimuka yego, muzajyane, muzajyane. Namenye ndimo ngiye kunywa kataragera ku kamwongi kaba gifite imyoga yariye neza nane ndimo. Avuge gukaraba. Bose mwabo hari ikibazo cyabayeho, ariko abantu batajya bagira nka buriya mbere buriya mbere ntaraje kubitsa, ntabwo ngo wemere kudusura. Ntabwo twanabona muze ngo musuhuze. Gute se? Wari unzi gute? Turi kunyakuye bisanzwe, ariko buriya ntabwo yenda se mugakora. Wakwiye gusa ko atakuzi. Utanzi. Ukigira nk'utamuzi. Ntabwo byose aba yamenye. Ubwo se biba Ntabwo byemewe. Ari hejuru noneho ndebera nanjye nyuma. Amazi atoroshye. Birakumva. Murakoze. Arakaraba amaze kurya imbere. Mu bitumba. Noneho yanga n'imboga, wanga imboga z'ibyatsi. Ubwo ararwaye. Ariko wari warabyaye abakobwa batatu gusa? Mm. Noneho ngiye kubyara umuhungu, nzahita muguha ujye umurera. Njye murera? Mwese murere. Ni umukozi wawe. Oya, si umuhungu uzi usakeneye umuhungu. Sinari nzi ko nshobora kunkunda nk'uko ubikora, nubwo muri bize mbonera umwanya, kaza bari kenshi kumbonera umwanya. Oh, urihakanye. Soma, soma. Irarurasha. Yishimye yarananiye. Aramabona. Uriya se uhagaze yayaza? Niwe mbwiye wowe. Mariya akurikiye iki? Amazi yaje, sibyo? Mugende mufate indobo hariya, mufate intuza mujye ifunge dusha amakara nyine buriya budoha bwose ntabwo Baze byanze. bakarabe nyine. Ariko bakarabe, sibyo? Uvuye n'isabune. Ngaho iriya. Iriya ni iyi. Ntikatwa. Ubunebwe. Umunebwe. Ariko se ndi umunebwe, nawe urabyemera? Umuntu udara n'inyama. Akandi icyo warishiriza. Byiza amapembo wajya gukora muri salo. Ayiwe mwabokwe, urumva ngo urarara, ntabwo warara. Reka ndataha. Asobanura. Ahubwo mbego karabuka. Begerayo. Shakira ibyo byo hariya. Shirire. Nibyo yaba bya kamuna bishyira umbwire bantu. Ayiwe bishimye. Urambwiye. Ntabwo ikubwiye. Mbani ndi muze. Njye munsi ibiryo ntibibashiramo bararya cyane. Yarongera kurya nijoro. Oya, kuvana tuganire. Abegerere mwabo none se. Kugira ntibyemewe. Oya. Yego. Se bite? Ifite abantu b'abana. Baretse kutubangamira. Turamuhamagara, uzamuhamagara ejo. Aramuhamagara. Kugira ngo urebe umuganga ndi gutanga. Naza gushora umwuka rwose barambwira. Hari iwanyu mumbonye ntimwagize ngo ndi umudepite cyangwa ndi umuyobozi. Niba nyine barambwira ubu ndabukubise nabanje kwihugiraho. Nimumva nyawavuze ati uyu muyobozi ni uwa hehe? Uvuga ati umukobwa wacu murarujera. Bavuze ko hari abantu baje kudufasha da icyo twakoze iki. Amavuta araryoha. Yego. Ndamwita gutegeka. Ariko ntabwo wumva. Vuga neza. Uri umuntu wanjye muri. Halo. Arahuze. Ari kurya. Arimo kurya, muzavugana ejo. Ntubyumva ko ahuze? Abanyarwanda babaye bake. Kuki bakunda gutitiriza? Ibikomye mu mufuka. Nigomye hariya kugira ngo tujye kumwumva. Ko mweranuye? Murahaze. Murahembutse. Murahaze. Ntabwo muhaze, murahembutse. Nimubisobanuye iki se? Guhaga ni ugupfa. Reka. Ahubwo barahembutse. Basubira mu magufwa babanza inyama. Arasa n'izirimo. Uri imbwa. Mabukwa ku isi ikibuga. Erega. Ababyeyi imbwa nyine. Cyangwa icyo ngicyo nicyo kikuba, nicyo gushoboka. Amagufa araryoha. Wayobora niko njye mubajije. Nibyo. Ejo uraza kuri karumwe ngo mutumye umuzungu. Ujye kumureba hano i Kigali ntibahaba. Cyangwa ujye muri Amerika kumureba. Abafana banjye rero, inshuti zanjye mu nkuna mu nkurikira kuri Nyamabondo, ni maboko wari wansuye, twaba dukoze akantu turimo turarya, ariko turare dukora kandi mu karere twisanzuye tuganira neza, yemera ukuntu yamumaye, sibyo? Ubwo ni ukuntu wabonye nk'ubu ngubu nibe ngo nk'ubu ngubu nsuze naba nkoze ikosa rikomeye ngo nabazuze mu bakwe. Waba uhenye mu nabamenye mu bakwe nabo. bakwe. Yes, ubwo rero turabaha ibintu byiza mu kanya n'akagaruka cawushara. Twimirije. Sinari nzi ko ushobora kunkunda nk'uko ubikora nubwo buri bize. Uykusu bölünmesin, sesi hiç dert.